Inspired by worth, I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. The gas in the bed, overstep, never left. She's so bad, hit the chair, fade to black. The gas in the bed, overstep, never left. She's so bad, hit the chair, fade to black. The gas in the bed, overstep, never left. She's so bad, hit the chair, fade to black. The gas in the bed, overstep, never left. She's so bad, hit the chair, fade to black. Erega mbwira ntabwo nagishobora n'imyaka. Amasuka y'ikigeye nayo, niba ari imihini, niba ari amasuka, asigara akuka vuba vuba. Ahubwo koroma Wi. Buri wese giterane cyasa rwose kirakomeye. Ariko wa mungu we ntuzikamira n'ay'imbwa. Mvuze ngo iki? Ubwo se nujyana mu rwaye nzajya nza mwasirizera? Ariko ibyo ni ibicuruza nta muhungu. Mana we. Neza ko ku myasi igezweho mana. Ah, si byo hasi. Hagezweho gazi. Ah, sorry. Twimitiranya. Yewe, ariko rwose Elisa agiye ukunda kunsetsa rwose. Ngo iki? Ariko se wa mwana uhora urata amashuri kandi ntuzi yuko hari abayicanye barapfanye ubusa kubera batazi. Ibyo birabareba. Wamuretse se. Aho se ni jyewe. Njye noneho uzapfana ubusa. Ewe, urakumira rwose wa muhungu. Ibyo ntabwo bindeba. Muraho kwa mudugudu. Ese noneho ko mbona mama yatinze byamugendekeye gute ubu ngubu? Kubona n'uriya mukecuru amubuze. Ubu ngubu si waje, reka njye kumukingurira. Ivona. Karame. Bo wiriwe. Mwiriwe mama. Yego. Nagutegereje nakubuze. Ubuse irungu ntiryakwishe? Oya ntabwo ryanyishe. Muraho. Muraho ye. Muraho neza. Yego. Birera. Ari mu gikoni. Birera tawe. Adakoro. Ni amahoro. Ni amahoro. Yego. Yewe ugiye wagera aha pe. Nahageze n'imvura yanyagiye reka. Muraho dakoro. Muraho ni amahoro. Se muraho neza. Ni amahoro y'Imana. Yewe ugiye watwibuka ho gatwa. Reka nenyegeze nze nkwereka aho wicara. Yego. Ntabwo njya kukugamisha. Yego. Imvura imeze nabi. Uragenzwa n'amahoro. Nje kuri ya mudugudu. None se umudugudu ni uw'amahoro? Umudugudu ni uw'amahoro ariko ni make. Ni make, ni make. Ni make. Amakangaza yandembeje n'umuryango we. Makangaza se kandi we ngo ibyo ni ibi? Makangaza Bya bindi bya kera. Muraho mudugu. Muraho. Ni amahoro y'Imana. Ese ni mwebwe? Ni twebwe mudugu. Ngize Imana ndahagusanze. Ubu ngubu nje hano bwa nyuma, ngize amahirwe ndakubonye. Rwose uhita unyandikira njye nikomereze kuko nkora ndohanye n'amakangaza byandambiye. Byandambiye rwose. Sinakubwiye ko kumubona ari tombora daforo. Natwe dusigaye tumubona tumva tumukumbuye. Ariko se mwagiye mureka gukabya gute? Ubwo se mama ubona ibibazo by'abaturage babyoroshye? Ibibazo by'abaturage makangaza yaraturenganyije. Yaraturenganyije. Ariko se daforo, Yaraturenganyije. ubu koko urakiruka kuri makangaza kuri bya bindi. Se mwakwicaye. Wakwihanganye. Niko wakwihanganye ukamuharira rwose makangaza. Kandi makangaza buriya ugiye mureba mutinya. Ntabwo Ubundi namuharira. wamuhariye Ntabwo koko. namuharira amakangaza. Atari amaboko yawe Nibibura. yaguciye. Wamuharira. Ugamubwirira. Nibibura. Nkaba mbona ko bibuze mudugudu nta kintu amariye. Nzafata amafaranga 40,000. Bizakemura ikibazo. Mana y'u Rwanda. Bizakemura ikibazo kwa makangaza. None se koko nawe wabaye umurokore koko? Nabaye umurokore akomeza ndenganye. Oya ntiyandenganye, ntiyandenganyiriza ubusa. Oya, nimureke. Ejo njyewe kwa makangaza ndajyayo. Mu masaha ya saa 2, saa 3 ndaza kukubwira, ndaguha umwanzuro Ndakumva. ufatika. Ikayi se wayizanye? Ayizanye, nyakubahwa mudugudu. Anature, umva, wowe bindekere ibyo ngibyo muvuga, nimureke, nta muntu uri hejuru y'amategeko. Iturize. Ejo mu gitondo ndazindukira kwa Makangaza, ngomba kukugeraho saa 2, saa 3, nk'uwo mwanzuro ufatika. Ikibazo cyawe ngomba kugikemura bubi nabwiza kandi. Mudugudu, nyamara akabazo utagakemuye. Nose ko nta muntu uri hejuru Nzagera y'amategeko? Aho ariho hose nzahagera, ariko ikibazo cyanjye gikemutse mpaka n'Amakangaza unsuzugura, undenganya, indenganyiriza ubusa. Si ngibi rwose, simbona rwose mba Aba numva ibyanyu. Reka ngende, reka mbe ngiye, mudugudu. Aba numva. Ngaho murakoze, muzanyemurire akabazo Abantu muzi ko utagakemura. Mugeze aho habona nanjye sange ya nkono yanjye. Burya naza kukubwira, bariya bumve, nta hantu wandangira nazajya kureba ukuntu nakwivuna Amakangaza. Reka shwi, uracwe numva ntabwo iwacu. Umugabo wanjye yaraheze ubu, yararyamye, yabaye atya. Amakangaza yaramuroze, yaramwica, dore yaritunatumye. Umva, ntaho namenya daforo, iwacu ntitujya turaguza na rimwe. Uramakari. Nanjye sindabigerageza. Uramakari rero, inshuti nari ifite uramyimye neza. None se koko yararwaye? Yararwaye, yararembye, dore yaritunatumye, Makangaza yamukozeho. Siko nibutse, ubundi ukavungura gakeya nyine, ubundi ukanywa kamaze kwira. Nuko babigenza. Unywa gakeya kabiri ku munsi nibura, ntuzajya ukanywa. Ngiye kuguha n'urundi. Ebyiri zose. Umva, urakoze cyane. Urakoze rwose. Koko Mariya koko aratwite kandi koko. Umva, ngaho murabeho. Murabeho, ngaho genda. Uzabinkorera, uzabinkorera. Ibyo byose Ngaho nabikora. urabeho. Murabeho. Wabaye ukiva hano, wa mukecuru yahise aza kukureba. Yaje ukiva hano, nawe yahise ahagera, arangije arambaza ngo wagenda, ndamubwira ngo ugiye hano hirya ho gatoya. Ahubwo sinzi nimba mwahuye. Ntabwo twahuye. Yavuye hano? Yahavuye kukureba. Uriya mukecuru w'umwesikoro kubi, urazi ukuntu namuhaye ibishyimbo akamimura neza neza akameza? Yego kumara. Uriya mukecuru ni umwesikoro, ntabwo umuzi. Akihagera nawe yahise antangirira ikiganiro ngo cy'ukuntu ngo bamutuburiye, ariko arabivuga ugaseka ukajya ku itaka. Nawe baramutuburiye? Ngo baramutuburiye da. Yego, ariko ukuntu mama. abivuga urumva ari nka filime ari kugukinira, utakumva ari ibintu bibaho. Ese ubundi mama, nibagiye kukubaza ya gahunda ya wa muntu watubwiye ngo uzaza kudusura. Warabimbwiye nijoro ndimo ndasinzira, sinanabyumva neza. Ngo ni uwahe? Ni umuhungu wanjye uba mu mujyi, araza kudusura, kandi ugerageze tumwitegure. Aha cyagihe twaramwiteguye, arangiza aratubeshya ntiyaza. Gusa n'ubu ngubu tumwiteguye ntaza. Njyewe ntabwo ibyo nabijyamo, ndateka ari uko ageze hano. Oya, ndabizi neza araza rwose, umwitegure. Ni umuhungu wanjye, ndamuzi neza, aritonda rwose, araza kudusura, nta kibazo. Mwana wa, ndabizi neza ni umuhungu wanjye, aritonda rwose, kandi nawe ndakuzi yuko witonda. Uzihangane, ukomeze umbere umwana mwiza, nanjye nzakubera umubyeyi rwose, nta kibazo uzagira. Warakoze cyane mama. Kubita imfubyi wiyibwiriza kurira. Ubu koko urabona nakwibagirwa ahantu wankuye abarobyi bandobye, ntazi aho ndi bwerekeza aho ariho? Ese buriya iyo utahagera kuko nari kwerekeza hehe, ko nta hantu na hamwe narizi? Gusa sinibaza nimba umwana wanjye yaba akiriho, gusa aracyariho cyangwa yarapfuye. Jire wanjye rwose nawe mba numva nteye agahinda. Mwana wanjye, humura, wirira, humura rwose, ntugire ikibazo. Ibi bibazo turimo ntibirangira, humura rwose, tuzajya kumushaka. Ubundi ubwo umugabo waramuzi ukuntu ari umugome. Makangaza ni umugome cyane, ni umugome cyane. Na masenge yari yaramujujubije kubera ngewe. Ahubwo ubu ngubu sintekereza nimba nawe atararuhutse. Uzi ko ari nawe wangambaniye kugira ngo bajye kunjugunya hariya muruzi. Wihangane mwana wa, humura rwose, ibi byose bizagira igihe birangire. Humura kandi ukomeze kwihangana. Yasinyagira icyizere nimba umwana wanjye akiri. Oya, ceceka, umwana wawe ndabizi neza ko uzongera ukamubona ari muzima. Gaho ceceka. Gusa nawe ntuzajye kumwiga, kuko baramutse babimenye bahita bamenya nanjye aho undi bakanyicisha. Oya, ntacyo, ihangane, ntabwo tuzajya, kandi igihe kizagera tuzamubona umwana wawe ari muzima. Mwana, ihangane, ntukomeze kurira, urumva? Ihangane, wikomeza kurira, ceceka. Mwana wawe muzongera mubonane, sibyo? Ihangane. Icyo cyizere mba numva nazongera kukigira, kereka mubonesheje amaso byibura. Oya, birumvikana, ikibazo wahuye nacyo birumvikana, kandi ihangane, nzi yuko umwana wawe ariho muzongera mukabonana ari muzima. Aka karasi kari kwa Makangaza, si wowe kwa Makangaza? Ese yagutumye ngo uneke? Yagutumye ngo uneke wowe? Ubundi se wanguze? Wowe se yagutumye ngo uze kuneka hano? Ndakura. Se w'umurozi, genda! Ndakura. Genda se! Ndakura. Ubwo natana nagutera ibuye. Ibeshye, ibeshye! Sinagutera. Ibeshye, ibeshye wa cyana cyo kwa Makangaza, ibeshye! Kicanira wewe ugira umuco. Ubwire so, ubwire so ko tuzabana na so Makangaza, urumva kigoryi? Ubu kandi wakongera afashe ibu mwihora agenda n'umukecuru, ujye umufata nka nyogokuru wawe. Ubundi se Oya, jya ugira umuco. Kurwana nabi wawe. Uracyamutuka mungana. Mwiriwe. Eee, jiraza kunsura we. Ramashire wanjye. Ino muzi mpamvu rero ko kunyagira. Ah, wari waranyuze wacana we none dore urizanye. Ntamusuhuza nka jirera. Kuji wanjye. Eh, muraho ji? Muraho mwana wanjye ji. Muraho neza. Muraho. None se Mariya arakohereje ngo udusure? Yarambwiye ngo njye mbasure. Eh, nuko mwana wanjye. Amakuru yahise mwana. None se Mariya araho? Araho, ameze neza. None se yarorohewe? Arimo arayigenda akiraho gake gake. Cya gikobwa ntikiragenda. Ntabwo arataha, ahubwo Aho haba? yanze kugenda. None se ubwo ababwira ko atagira iyo ava? Cyangwa ntabwo yagenda, ngo ntabwo yahinguka iruhande rw'ababyeyi biwe, ngo avuye mu mujyi agiye mu cyaro. None se ababwira ko atagira iyo aba? Ngo iwabo ngo ni mu cyaro ra, ngo ntabwo yahinguka iwabo. Genda Mariya wararushye, genda Mariya wararushye. Koko. Umva Eri. Kame. Genda urebere umwana yuko hari ibiryo byasigaye umuzanire. Ndamushyira kuri Umwana ya mbere. warandaguye mu rugo. Ese papa, aha hantu niho mwabaga koko? Ahantu hatagira kaburimbo, jyewe nasi nahaba rwose. Azi ko ushekeje mwana wawe, nkagira ngo ubwire ahantu niho navukiye. Buriya mu cyaro nicyo cyandeze. Ubuse wari uzi ko ahubwo nshaka ko tuzasubira no mu cyaro tugakorerayo? Reka reka papa, mu cyaro gukora iki? Reka reka, burya mu cyaro niho hari imibereho. Buriya abo bana bose ubona bari mu cyaro bitoza gukora n'abana bagakura babizi, babimenyereye. Ubwo si imibereho uri kuvuga ni nyinshi. Hari uguhinga, hari ukorora, hari Kandi ibyo byihorere, ngo guhinga. Guhinga. Guhinga ni Jye byiza cyane mu sinahinga cyaro. rwose. Maze ugira imibereho mu mujyi, Reka bya reka, bindi ubona sinahinga, si barya, ukubeshya. biba byavuye, biba byahingiwe hano mu cyaro. Turashaka gushora imari hano mu cyaro rero. Reka ngire vuba nsuhuze mukecuru, ahubwo ndazinduka ntaha. Mwana wawe, komeza wihangane kandi uceceke, umva ba bashyitsi baraje, wihangane, wihangane. Ye, urazi ko ari ba bashyitsi. Nyogokuru, nyogokuru, bari ubanza gusuhuza. Muraho mwana, muraho neza. Yo, ntukubangane, wabaye nk'umbi, warakoze. Muraho mwana wa, muraho neza. Yezu akuzwe. Ni karibu. Mwana we, Kigali muraho? Turi aho, turi amahoro. Mu Namwe mujyi ndabona muri aho. murakomeye rero. Turakomeye. Namwe ndabona muri aho nta kibazo, n'akavura karagwa. Karagwa cyane rwose, nta kibazo. Uriya mwana se ko nahamusize yaje ati? Ariko mwana wanjye, nawe urabaza n'uwo Imana yanyihereye, nzaba nkubwira ibye. Ni byiza cyane ngo uzansobanurire ibyiwe. Yego. Eri! Karame. Ese ibyo biryo wabibuze? Nzanira uyu mwana ibiryo ndetse. Ese yewe, uyu mwana wabandaguye mu rugo. Reka mwazanye kuri bino bya mudugudu. Icyo se cyo ni igiki? Twebwe ntabwo tura ku bintu bimeze gutya. Irire, irire mwana we, irire. Nawangirire nta kibazo. Twebwe turira ku Irire, masahani. ntabwo turoga hano ji. Ntabwo ari ukubera mu rugo. Iterambere Simba ryagize. urabona atari nziza. Turira ku Yego, masahani. ni umuco w'iwacu wa kinyarwanda. None se twebwe turira ku masahani, ibi ngibi byaracitse. Mariya se yakubujije ko tuzajya tugura ibiryo ngo ubirye? Ntabwo yabimbujije, ahubwo twebwe ntabwo turira ku bintu bimeze Kora gutya. mupfa gukora mu Twebwe ni izina ntabwo turira ku bintu bimeze gutya. Umuco wabanze. Ubwo wasanga amakangaza Reka nirire, byihorere. Nga bisubizeho, ugende urebe ka gacuma ko hari ikirimo, usuke muri rwa ruhu umuzanire, turebe yuko haramira ibiha mwana w'abandi regaguye mu rugo. Kamuzanire musururu yinywere, wenda we yanywa da. Ibyo se byo ni ibi? Urukabona wamwene ntabwo uruzi. Agasururu karoroshye. Dore ukuntu koroshye. Ubwo se ibyo bintu ni ibi? Somaho gakeya wumve. Mujyane ibintu byanyu. Reka ninywere wa, reka ninywere. Twebwe tunywera Inywera mu ukamaremo. Ibikombe. Ibikombe n'ukuntu bitera indwara. Imusuruzi ukuntu Ibikombe uryoshye. ni byiza. Ureke mwinywere sha. Uriya musururu uraryoshye, reba, ariko aka ukuntu kameze neza. Gusa ubu ngubu kino kintu Inywera, gira kiramerera rwose. yuko kiri. Mana yanjye, mana yanjye, wowe. Urabona ko kizi nkoresha ubu kugira ngo kuko rwose reba ukuntu ngize pe kajya ko umupira wanjye. Nageraga nkanduye. Yesu, ndashaka iki? Ni ukugira ngo ndebe yuko kiboneka. Ariko jire we, yu nimba ari uwo muco Mariya yaguhaye, umva ndebera nawe, ibi ni ibintu koko. Aho urundi nyagasani nyir'impuhwe, none ubu noneho ndazibandwa nzarekerana he koko? Yaba we, nyagasani nyir'impuhwe, singira Imana ngira ebyiri koko. Yewe, ndabona ntacyo rubaye ikweri. Urabona ibintu mwari munkoreye ko Se kandi jire rigewe. Umva, ubu bwa mbere n'ubwa nyuma, singira Imana ngira ebyiri. Akira ngaho, rusubiza aho mwana wanjye, ntuzongere kumutora. Noneho mukidundira hasi. Ave njya kureba ya nkono yanjye, njya kongera nkoranye ubu ngubu. Uba mukanu mubwire. Ubu yenda wanazimye. Kino kintu nicyo bita imbehe. Twebwe turira ku ma, reka njye numve. Iki kintu cyose nakirya ntabwo mbehe. Reka ningane iyi kaye ko mbona handitseho izina rya papa, ni kandebe kanze nyishyire mama, ndahita nanitahira. Ibi ni byo bita imbehe, kandi twebwe turira ku masahani. Umva, nari ntashye, bari bambwiye ngo mbanguke. Ariko se wajya ukaba ukina n'undi mwana wa mwana? Bari bambwiye ngo mbanguke, nzagaruka noneho ngira nzanamuraza. Nta kundi nyine, reka ngo uherekeze ngaho. Ahubwo ngwino nkubwire n'ibintu mama yarambwiye. Wasanga ubwo ari Mariya yongeye kunyoherereza agafaranga. Kambwira. Yarambwiye ngo uzamushyire, ngo uzongere umushyire urundi rwondo, rwa rundi makangaza yararujugunye. Yararujugunye? Yararubonye? Mani ihora ako Mariya rwose, ubu azaba umupfayongo agereze ryari? Ubu rwa rwondo yararubonye? Twari tugiye ku meza ahita arubona. Mana, umva, ngaho taha umubwira azongera ashakisha arebe ko yabona urundi. Tubu nta mwanya afite. Abahungu banjye rwose muri imfura cyane, abakobwa banjye, umva mbakomeye amashyi, muri ibitangaza. Aha ni kwa Makangaza, Makangaza wa Rukaka mujya mwumva. Mwabahungu, ndabakiriye mu nzu yanjye, hano ni kwa Makangaza, ni munezerwe, munywe, murye kuri bimwe mujya mukorera. Rwose muri imfura cyane, iri terambere ryose ngezeho ni mwebwe ndikesha. Mwumva atari ibyo kwishimira? Rwose nta kintu naba munzanira udushya buri munsi. Niyo mpamvu nzabagororera. Niko ngo bimeze bite harya? Bimwe wampamagaraga umbwira sinumvaga neza, ngo udushya ngo wavumbuye, ngo inshinge, ngo ibiki, eh? Sawa bose, nibyo koko nkimara kumva ahantu twakora za nshinge nihutiye kujya kuzireba, wumve ngo nagenze ijoro n'amanywa nshakisha. Ariko warazibonye? Narazibonye, ariko zirahenda byatari. Byatari birahenda, ni ukwitwaza ikofi. Inshinge. Inshinge. Ubu tugiye kujya tubavura. Byatari reka tubavangira imiti gusa muri iyi minsi byobye ibinini biri gukora umuti wa danje. Umva. Ahantu hose ntabwo biri. Ngewe nihutira kuzana imana nyumvishe ya danje. Noneho nizo boro zigezweho. Byatari do. Bya bindi by'ibyatsi tugiye kubisezera, tujye tuvura n'abaganga. Tubahe ibinini. Reka tuba tugenda nk'abasimu. Icyo nicyo bakundira rwose, nicyo bakundira mumenya ibigezweho. Tugomba akazi kose. Ibi ngibi ni ibinini. Iki ngiki nyine urakinywa ugahita ujya muri hayi ugatangira ku fresh byatari. Ngo iki? Uzi ko bya bintu bitoroshye. Uru nguru ni urushinge. Izo ni za nshinge. Uru ni urushinge uvomaho kokayine ugahita utera ugahita ujya muri fure. Byatari. None Niyo wayizanye? Iyi ngiyi aha ngaha hajyamo iy'amazi. None aha ngaha mfite n'iy'ifu ugira gutya. Uzi ko bya bintu ari hatari. Ibyo bosi yakubwiye ibiri byo uzi, aka kanini iyo ukanyweye umara icyumweru cyose uri muri furi. Uri muri furi nyine gutya. Dore umeze uku rwose, nta n'ikintu witayeho, wumva ibintu nta stress, no stress. Mwereke se n'ukuntu tukanywa, turabanza tukawumvaho mbere yo kubizana, tukabanza tugasoma tukumva ko ibintu bimeze neza. Aho sinywa urebe. Uburyo tubizana n'abakiriya tukabasha kuba twabwira ati ibintu bimeze neza, Ubundi ugahita ujya muri furi. Ariko sha ni hatari. Ni hatari. Uzi ko bya bintu bitoroshye. Aho bose ubundi ntituzaguhombera, ubu nukomeza kutumenyereza gutya. Umva, ni uko mwagira ngo munyereke, naho ubundi ibyo ntibirimo twazahomba nyine. Nizere ko muzaba nanjye nkabijyana ku ishuri nkajya mbigurisha. Maraso no ku ishuri abanyeshuri se barabagira amafaranga? Barayagira. Rwose gusa hari aho business itagenda. Barayagira. Ni ukuzaguha udukarita 10, ariko mu minsi 3 ukaba utunzaniye. Urumva ariko ubwenge kwa kundi ujya ubigenza. Nzabikora. Wenda kwizereka. Ariko bose izire ko umunsi uri budehe nako tukabona tukumvaho. Dore umuntu wamaze iminsi ari muri stress, afite stress ahantu hose yirirwa acungana n'abayobozi, ngo afite stress. Uyu munsi tugomba kumva, ugomba kudaha twumva ibintu ducuruza ukuntu biba bimeze, twivure stress. Ariko usibye ko narwara ngo njye mfite rwashize papi ndi kumuhamagara wapi, sinzi papi ibyiye. Njye mba mbona uriya meza azaturabuza bose, mbona azaturaburiza. Ariko se ibya papi koko bimeze gute? Papi ntagifata. Ntabwo mwari mwamubwiye ko dufite inama n'ubusabane? None ko ataje kandi uriya muhungu simushira amakenga, ni wowe wamunzaniye, umucunge nk'uko ucunga iki, nk'uko ucunga umwuka wawe, ko utagomba kugushiramo aka kanya uba ari kumucunga, uri kumva? Kuko yaturaburiza. Buri munsi njyewe mbona ibyo uriya muhungu bitoro bitameze neza, kandi ni wowe wamuzanye. Ugomba kumenya rero ibye ukaturabura hakiri kare, aho kugira ngo azatwubikire imbehe. Nkumva. Kubona papi rwose ari buturaburize muri ino minsi, ko ntagifata telefone, ndamuhata akazi kandi akazi kagenda urabona kari kugenda nabi. Njye ntabwo reka ntari gukora ngo buri munsi mbone ninjiza, ntabwo biri kugenda neza. Ahubwo uyu munsi nyiri bumeho kubwo ufite nkajya guha abajyamo banjye, dore bashiriwe. Wowe ntugire ikibazo, hariya mpafite ibiro 20, ndaba mbiguhaye, urumva? Naho ubundi bahungu banjye rwose ntacyo nabima, ntacyo ntazabaha. Makangaza ngiye gukira ngure n'imodoka. Ubu nijye mbatwara, njye mpita mvimvira na Mariya banyaho. Iyo zose wewe ngo Makangaza arahise, ngo Makangaza arahise, mbatera ibyono bati naho ubundi umva mukore. Bose ntabwo ari Rwose wowe. tuzakira. Bose ntabwo ari Ese wowe. ntuzaba wirasira? Kwiki? Uyu mwana nawe rwose nzaba nirasoko, nzaba ndi kubacyurira. Bivahe, bivahe, bivahe na Mariya wanjye. Ntakaba agaciro mwaba. Bose ntabwo ari wowe wenyine, nuramuka ukize natwe icyo nzi cy'ikofi tuzahita turibona. Mwebwe nzajya mbishyura neza, ubundi ibintu bibe fresh, namwe mukore neza kandi muharanire kugira gute? Gutera imbere. Gutera imbere. Ikindi kugira iki? Umurava. Ikindi? Ibanga. Ibanga. Ubundi murabizi, mumenye amayeri yo gucengana na RIB n'abayobozi, numva akire 1 2 3. Wow!